kuri uyu munsi ngira ngo twaratekereje cyangwa se tumaze igihe dutekereza murabizi neza yuko tumaze igihe tubona cyangwa se twumva ku buryo butandukanye umukino wa cricket ariko wenda mu kumenya no kumva harabazi ikibuga navuga bafite cyiza cy'umwimerere cyangwa se ikibuga kinagereranywa ikibuga babashije kwikoramo bakiyubagafatanya ariko bakaza kubona n'ababafasha kugira ngo bagikore si ikibuga gusa kuko hari n'ibindi bikorerwaho nk'uko tuza kubibona mu by'ukuri uyu munsi turarebera hamwe ibanga umukino wa cricket ufite cyangwa uhishe kugira ngo ube wamenyekanisha igihugu cyacu cy'u Rwanda kuko ubu ngubu navuga ngo mu Rwanda mpuzamahanga twamaze kumenyekana nk'u Rwanda mu mukino wa cricket niyo mpamvu rero nsaba mugenzi wanjye Mugaragu David kugira ngo anyakirire umutumirwa murabizi ko kenshi ku ngingo z'uyu munsi tuba dufite umutumirwa cyangwa se abatumirwa muri rusange Ariane Nyirangoro umutumirwa nta wundi ni Stephane Musare akaba ari umuyobozi wa Federation ya Cricket mu Rwanda Musare kaze muri Sportmax urakoze cyane David urakoze cyane Ariane RCA umeze mute arasiye turaho turakomeye ubu ngubu kalenda yacu igeze kuri peak yayo ubu turimo kwitegura turna murabizi yo kwibuka Genocide Memorial Tournament yitwa kwibuka yacu inshuro ya munani amakipe 11 zaza era ku itariki 9 hanyuma basoze itariki 18 finali nibwo izaba nyuma yaho ahita ajya mu Chogam nabwo dufite activities zijyanye na Chogam za cricket icyo cyumweru cyose cya Chogam so dufite ibyumweru bibiri za activity nini cyane ariko na championnat iracyakomeza David hanyuma kugira ngo dutangire neza n'undi ngingo yacu uyu munsi kuko no kurebera hamwe muri rusange umukino wa cricket uko ukoreshwa mu kugira ngo umenyekanishe igihugu kuko ni imwe mu mikino navuga ko iri mpuzamahanga ndetse mu bihugu byateye imbere cyangwa se mu mikino ikomeye mo usanga ari imikino ishobora kuba yatuma n'igihugu kimenyekana muri rusange rero tubwire amateka y'umukino wa cricket no mu Rwanda progression yayo uko umukino utangiye n'uko wagiye uzamuka kugira ngo ugere tuze kugira kuri icyo gice cye neza cyerekana uburyo uno mukino umenyekanishe u Rwanda Asante cricket mbere yakinwaga abantu bamwe Kigali uziko kera bari bahize ko ari umukino w'abahinde kubera ko wabonaga hano ariko ihuye buriya hari abana bakinaga bari Butare nyuma bavuyeyo baje Kigali bafuminga association ya cricket mu 1999 nibwo batangiye icyo gitekerezo 2002 asosiye kabira iba iranditswe formally ikaba yemejwe 2001 dutangira n'amaclub atatu umva ari abana bari bavuye Butare n'abahinde basanzwe bakina hano ubwo twagiye twagurira aho ngaho dukinira IPRC abana biga IPRC hariya bakajya babona abantu bakina cricket niho bamwe batangiriyeho baza so dutangira recruitment muri IPRC n'amashuri araho ngaho akikije IPRC urumva nta bushobozi bwari bwari bunini ariko abana bakaza abantu bakitanga bakaza bakitoza bagatoza abana abana nabo bakitabira zikwitoza amazi ari ya robine n'icyo ariko ukabona abana babifitemo umuhate ubu ngubu niba arimo gukinira bamwe ku ikipe y'igihugu abandi bararitarinze ubu ngubu kuri national team so nahera kuri 2002 nibwo twatangiye clubs championnat 2001 abakobwa 2012 nibwo twatangiye championnat y'abakobwa kubera ko nabo twabatozaga ariko bagakina tournament zabo zitari zitaraba zikomeye ariko 2012 batangiye gukina muri championnat nabo hanyuma 2014 nibwo national team yatangiye guhostingano mu Rwanda twatangiye hosting ikipe ya Uganda muri tournament yo kwibuka 2014 ubu ikaba igiye kuba umwaka wa munani yahereye ku makipe abiri u Rwanda na Uganda Uganda iturusha kure ariko ubu ngubu turagiye tubasatira tubegera ubu ngubu ejo bundi muzaze mubitege murebe muzabyibonera ngira ngo mu gutangira twavugaga yuko umukino wa cricket ni umukino twari tudusanzwe tutawumenyereye cyane hano mu Rwanda ariko nk'uko wabisobanuye wenda bisobanuye neza cyane kuko n'ubundi hari aho twagiye tubibona bari dusobanura bati ni umukino wakinwaga cyane cyane n'ibihugu biba byarakoronijwe n'Abongereza ariko abantu bitewe n'amateka y'igihugu cyacu abari barabaye wenda muri Uganda Kenya cyangwa se Tanzania bazana umukino kuri uyu munsi navuga ko ari nk'irihe banga
mwakoresheje kuko iyo tuvuga sporo nimwumva turi kuvuga cricket tukayivuga neza nuko hari urwego rumwe mwahereyeho bigoranye ariko mukamugeza heza ni irihe banga mwaje gukoresha ku buryo umukino wa cricket waje gukundwa ku buryo umumaze no kugeza mu mashuri ariko noneho mukawurenza n'u Rwanda ku buryo mwaje no guhura n'abongereza mukanafatanya kugeza ubwo iriya stade nziza nabwo yubatswe buriya buri kimwe cyose kiba gifite inkingi nazita inkingi zifatiye inzu ikintu cya mbere ni abantu ubwabo n'ubushake bwabo bwo kuwushyira twakoreshaga amafaranga yacu no kujya mu marushanwa yo hanze kujya Mozambique Malawi abantu bakishyura amatike bakishyura amahoteli wenda hoteli hariya bakagufatiraho mumaze kugerayo ariko iby'ibanze hano amatike kwitoza byose ari ubuntu ubushake bw'abantu icya kabiri ni ukugira abapartineri bakomeye bakumva bakagutega ugutwi ariko iyo aguhaye uwo munota ukamusobanurira ibintu bifatika harimo leta harimo ba sponsor bacu harimo n'abapartineri bari hanze y'u Rwanda ariko ni ukuvuga ko iyo umwegereye iminota icumi aguhaye aravuga ngo ngo afite gahunda akongera akaza kureba noneho akakurikirana bya bindi se yavugaga ni story cyangwa yaza agasanga birahari nawe nibumva mubwoye kumu cya gatatu twibanzeho kubera ko RCA n'ikigo gifite corporate governance ikomeye dufite board tukagira na office bitandukanye board igakora ibintu biri strategic abandi bakaza bagashyiramo ibintu bikorwa nko kubona company zikomeye nka MTN ikora ntabwo ari president ngewe hari ibintu bimwe na bimwe biri muri detail najya nkurikirana muri office kubera ko office irahari hari abantu bahari twe turikira kuri board twabatumye ibingibi nibyo twiyemeje ubigeje nabo bagatanga raporo yabo so izo nkingi eshatu nizo twibanzeho iyo strategic plan yacu ifite no kureba se abanyarwanda bashaka ku mukino bari ese turajya gushaka bamugaraga ubu ngo kuri iyi myaka ye azayikina imyaka ingahe cyangwa kubwire ngo yanjye mfite imikino indi nshakamo ariko hari abana batoya twe twavuze ngo reka dutangire n'abana batoya bari mu ishuri bahera ku mashuri tuhera ku mashuri abatoza bacu bose mu mashuri ku buryo ubu ngubu usanga ari urubyiruko ejo bundi twarikinira tubona abana b'imyaka icumi itandatu bakina neza cyane cricket kabisa ukabona arareka ukabona uyu nguyu afite future muri cricket so strategy yacu yari guhera mu mashuri tutangira n'abantu bashya twubaka system kubera ko leta kuva yarashyiraho 9-9 ni ukuvuga ko hafi 90% y'abana bari mu mashuri ntabwo ujya kureba ujya aho ngaho mu mashuri ukayishyira mu mashuri hasigaye bakaza tugashyiraho shampiyona y'amashuri y'abana niyo yavuyemo amakarabu ubu ngubu dufite amakarabu 25 nakubwiye ko twatangiye ku makarabu atatu abo ngaho ujya kuyasangamo abana bakinamo nibo benshi iyo abakobwa ni 8 umuntu ashobora kwibaza noneho bariya batoza bo mwabashije kubabona gute kuko nk'urugero nkahirirwa wigeze gukinira nyine ikipe y'igihugu we yanafashe umwanzuro wenda uretse ko namwe mwari mubiziho cyangwa se mwabivuganyeho afata umwanzuro wo kuvuga utireka njye gufutoza abana bakiri bato cyangwa se bo mu byaro mbegere be n'abatoza uyu mukino wa cricket biriya byo mubasha kubipanga gute kuko iyo twegereye andi mafederasiyo usanga bafite cya kibazo cyo kuvuga ngo tufite ikibazo cyo kuba twakwegera abantu cyane cyane abatari mu mijyi mwebwe mwabashije kubishobora gute kugeza ubu ngubu noneho mukaba mumaze no kugera mu bigo bisaga 90 ni ibintu byaboroheye gute cyane cyane kubona abatoza bafite ubumenyi koko bwa cricket kandi bashobora no kwitanga kugira ngo umukino umenyekane hirya no hino yewe buriya nta kintu kiba cyoroshye ariko buriya hari ikintu uyo ugamije ukavuga ngo iki ngiki kumva kukigeraho ubikora ukora kintu kimwe ariko kikakugeza ku kindi ntugamije gushaka kugera hariya kuko abandi bahari aho abandi bari oya hera ku byawe buhoro buhoro uzabigeraho nakubwiye inkingi ya mbere yacu muri cricket n'abantu abantu kuva ku bakinnyi abakinnye abari tayarinze bose nicyo kintu cya mbere dufiteho kubera ko twatangiranye nabo bakaza nabo bakareba ubushake n'icyo abantu bakaza bagakenera nabo bakabagurira lunch bagakora iki mbese natwe tukira ngo tugitangira akazi si ukuvuga ngo abantu bari bafite amikoro menshi cyangwa oya ariko
ubwitange nabo barakomeje bayireke buriya indera hariya umukino afite abana batanu bari kuri equipe national y'abakobwa so rwate tujayo dutangiye project ya cyari mu majyani uyaragutse dufite ba volunteers so rwate funda gisovu n'ejo bundi tuzaturi mu majyepfo nawo mu majyani hose tugenda tuyikwiza kwiza ariko ikintu cy'ambere na ba volunteers bo tugira umuntu yese uje muri cricket ugasanga mbese ugasanga umuco na uyu nungo president araje ngo ya uyu ngwe niwe mpaye akazi oya ibintu byose n'ama interview ugakora nko kubona muri rabbi ribaza ariko mu bigenze so iyo umuntu abona ko ari ibintu bifite umuco nawe akora n'ubushake ugakora bari bava mu office saa mbiri utababwiye ngo oya abazi icyo agomba kugeraho cyagomba kugura hanyuma umuntu turi kureba hamwe uko uno mukino umenyekanisha u Rwanda kumenyekanisha u Rwanda n'uvuga ngo hari ikibuga kuko kiri gahanga kicukiri ikibuga mwarayikoze aho handi mu muragerageza kugenda mu musasibiriza uwo mukino ariko noneho ari cyo kwibaza kugira ngo ayo makipe aturuka kuko tuzi tujye tumenya za T20 za Nigeria Ghana ibihugu bikaza ariko ugasanga bari gukina kicukiri ndetse na ganga muri uko kumenyekanisha u Rwanda nk'umukino wa cricket mu mutekere cyangwa se mutegura iki ku buryo naho hano mugenda mu mukereya cyangwa se mugisha mu kino muhashyira ibyo bikorwa remezo bizatuma niba nkagana ije na Nigeria noneho mujye kuyakirira sorwate cyangwa se mukajya kuyakirira aho muvugaga zakinira ngo kugira ngo kwa kumenyekanisha u Rwanda abo banyamahanga ntibagarukiye kigere naho hano bahagerekana bari mu barakino no mu kino cricket ego David nakubwiye buriya ikintu cy'ambere iyo ufite intego Ije na migambo kagenda ubikurikiza buhoro buhoro uzagerayo ubu ngo twaravuze ese tujye tureka tuhere hano ibyoroshye icyoroshye niki bakubwiye ngo dufite abapartenaire bacu harimo leta n'abandi bavuye hanze iriya gahanga kuyubaka leta yaduhaye ubutaka dushaka abandi bantu dukora mobilization cy'urubakwa ubu tujye kubaka ruguru yari ya murahazi ruguru hatariho hubatse ejo bundi tujye gutangira kwasana nawe kubaka nawe stade yo yuzuye bibe bivuga bitatu nimbora kuba bitatu bibiri hariya ni cyacyo cyo cyura IPRC aha ngo tuvuge rero niyo andi twajya kubera iki tujyayo ese buri muri gahunda yacu twatangiranye yige mu kugenda twikwiza kwiza hose so biri kintu gifite tap ku yindi wazaza rimwe kwakunyura muri plan wenda tukagaruka hano maze kuyinyuramo ni ndende kugera mu turere twose tukadufite stade nk'iri ya IPRC nabwo izaba nk'agahanga ariko IPRC mu turere twose hari hamwe na hamwe uzasanga mu turere harimo ibibuga nka bibiri kubera ko abana umubare w'abana umwana ikibuga kiba kigenewe abantu ukavuga ngo wenda iki kibuga kigenewe abantu 500 bakina cricket iyo umaze kubagera hano nuko avuga ngo noneho reka nongereho ubundi dusangira na football bakadutiza ikibuga ariko ubu ngubu turimo kuganira nabo tukareba uwo twari sorwate umupatina wacu hariya wa sorwate asaba meya natwe turamubwira ubutaka niboneka natwe tuzashyiraho akacu ubwo nabyo biganiro byatangiye buhoro buhoro ni rwo rugendo Stephen hanyuma uyu munsi muhagaze mutero no mu ruhando mpuzamahanga kuko nge cricket nyizi nange navuga ko nari nyitangira wenda mu itangazamakuru cyane ariko tuzi Kigali tukabona abakinnyi baracyari bakeya hari akicukiro umukino rwose n'ikibuga navuga ko nk'uko watangiye ubivuga uti twikoragamo ukabona abantu bafashije abakinnyi bagize gute ikizana nakunze mu mukino wa cricket nuko hatabamo byo bindi byo kuvuga ngo umukinnyi w'ikirangirire kuko ibikoresho mu bisangira uko abantu bameze kuri uwo mu ruhando mpuzamahanga muhagaze mute yaba mu bahungu ndetse no mu bakobwa cyane ko mujya munitabira wenda n'amarushanwa y'abatoya wenda ho muhagaze mute nko muri mu karere turimo cyangwa se muri Afurika muri rusange mukoze Ariane uriya kuri ranking zacu hari izindi zasohotse zaraye zasohotse ejo bundi yego mu bagabo turaba 75 ku isi yego muri Afurika turaba 11 mu bakobwa muri Afurika turaba 5 hanyuma ku isi hose turi muri 40 ariko nyuma y'ikwibuka
azabamo hashara kwa mukengeze ukuntu abana akobwa barimo kwitoza iyo tsinze umuntu uri hejuru yawe buri ya ramanota inyongera ugenda ubona so nuko hora ukina n'abantu bakurutaho mu point kubera ko tujye gukina n'amakipe agitangira ushora kuyanyagira ariko yego hari kantu ubona ariko iyo utsinze umuntu uri hejuru yawe mu kwa karindwi abahungu bazajya Tanzania Oja Tanzania bazakina n'ibihugu bikomeye Uganda, Kenya, Kuwait, Bahrain, Dubai, UAE, Oman bose bazabari hariya Tanzania. Yego. Tukajariye tugatsindamo game nation. Basi. Ubwo katazamutse. Dufite gahunda muri plan yacu imyaka 5 kubagabo. Kuba turi muri aba 40 ku isi. Hanyuma wakobwa tukaba tutari kure ya 20 ku isi so ariko uko nakubwiye buri kintu cyose ni boroboro ukagenda ukamenya kugera kuri ibi ngibi binsaba ibi ubushobozi nabwo mfite ariko hari ibyo ndi bukore ejo nimbona ubundi nzongeraho n'erindi ntambwe so izo ntambwe turimo kuzitera boroboro kandi tuzagerayo kubigeraho byo ni ibintu byoroshye cyane ni nacyo nari ngiye guhita nkomozaho nkubaza nti Stephen ese hari umwihariko muri cricket wenda mwaba mugira kuko njyewe iyo mbabona kenshi urabona nk'ibikorwa mukorera hariya igahanga harimo ibikorwa byinshi bitari cricket gusa kugira ngo n'abatwumva cyangwa abadukurikiye muri Sportmax babimenye ntabwo ari ukujya kuhakinira gusa ni kimwe mu bikorwa by'ibanze biba bigomba kuhakorerwa ariko hakagira n'ibindi bikorwa muhakorera cyane cyane nko gufasha abaturage batuye hariya hafi mukabasobanurira muri programme zitandukanye naje no kubona ko harimo n'indi programme imwe mwashyizeho y'abadamu mbona bamera nk'aho bahabwa ubukangurambaga ariko nabo bakabuhabwa bishimira cricket babanza gusa naho binjoying umukino biriya byo ni ibintu mwatangiye mute kuko nabonye harimo abakinnyi navuga ngo babanje bakinye mu bakobwa baciye no mu ikipe y'igihugu wenda ariko batagikina igitekerezo cyo kwengeginga community y'abantu baturiye stade ya Cyagahanga yego ntabwo abantu bose bakina cricket baturiye iyo ugiye gushyira igikorwa bimeze nka kiriya n'abantu baturiye bagomba kuciyumvamo bagomba kwisangayo bagomba kwisanga bakakibonamo bakavuga ngo iki ni cyacu cya mbere niho bagituriye niho bakirinda ntabwo waza ari umushyitsi ngo ushyireho sekirite uyu nguyu atabyumva ariko uriya umuntu wa mbere agomba kubigiramo uruhare rero iyo program ni NGO yitwa Cricket Builds Hope dufata abadamu hari cohorts zitandukanye bagiye bijize ya mbere ya kabiri ya gatatu yahagaritse ngo na covid ariko ejo bundi mu kwa cumi tuzongera dusubukure koreki abamama bari hariya wenda batize bakora business duciriritse dukuvuga ko tujye kubaha amafaranga ariko ni ukubigisha ukuntu icya mbere ukorana n'abandi muri cricket ni ikipe na umuntu ushobora kuvuga ngo ni njyewe ku ikipe oya so ufite mugenzi mwese mugomba kujyana mu mukino yego niho hambere tubabigisha muri cricket niko bigenda namwe rero ntabwo uri wowe kamara ngo kubera ko wowe wenda ufite umurima wa hektari imwe mugenzi wawe nana afite ngo aburare ngo ugire ngo ibyo bizaba bifite umutekano rero mugomba kubana mugomba gukorana ariko nawe iyo bakwatishije umurima ibuka icyo ukuyemo ugaburira abana ariko uzigame ejo nawe uzashobore kugeza ku bindi so ni ukugenda tubafasha tubereka ko utarinze umuterankunga hari ibintu by'ibanze ushobora kwigomba kuba nawe wifitiye kandi ubushobozi tuba tubufite mu bantu tubana Stephen twavugaga mu kanya gahunda muba muri kugenda mukora ariko munegera abaturage ni nabyo byiza kuko mu masobanuro mubasha no kubasobanurira mu za gahunda za leta mufatanyije kandi bakazumva ese noneho ku ruhando rwa minisiteri ifite siporo mu nshingano komite olympique ko tuzi ko ari nazo zimwe mu nzego navuga ziduhagarariye muri siporo cyangwa se ziyoboye muri siporo zo mukorana mute kugira ngo noneho nabo tube tumenya ko ku ruhande rwabo nabo mukorana kugira ngo umukino wa cricket ntumenyekane mu karere gusa ahubwo mwe mwawujyana n'ahandi
Eh bariya muza n'abantu partner bacu bakomeye cyane tubanye neza tubanye neza muri cricket ibona minister aje akareba game yose ya cricket akabona wigiraho ngo akahita byumva nabyo biba biteye n'abakobwa buriya iyo bagenda igere bakabona tweet ye gusa yego baravuga ngo turi kumwe nawe ese wundi kuki abakobwa ari bo bari hejuru y'abahungu kandi atari bo mwatangiranye ariho bitabira amarushanwa tubona amarushanwa menshi buriya mu karere urizi ko u Rwanda genda yego genda ku Rwanda ni ikintu cy'ingenzi so twatangire mbere ko abandi batangira mbese navuga ko Uganda Kenya na Tanzania nibo bari bafite amakipe y'abakobwa yego Zimbabwe South Africa bo bari hejuru cyane yacu bo ni ba full members ubana 10 bakomeye ku isi Zimbabwe na South Africa barimo so nibo bafite amakipe y'abakobwa ariko twe tuyitangira mbere yuko na ICC International Cricket Council itangira izi shampiyona z'abakobwa ubu ngo nibwo hagiye gutangira shampiyona y'abana bari munsi y'imyaka 19 uyu mwaka urwego rw'isi yego so urabona ko twe u Rwanda twa tureba kure tukavuga ngo ya turi hano reka dutangire hano ariko abahungu nabo nuko hajemo na covid ugasanga twari dutangiye kubashiramo muri gahunda zo kugenda biga ari Martin yari yavuye mu Buhinde avuye na Gisele ubu ngubu hari abahungu babiri bari Orchide opening batsman na Martin all-rounder bari Zimbabwe barimo gukina muri club itwa Takashinga hari umukobwa wacu witwa muri assistant captain nawe ari muri fair break mukanyu ubu ngubu turajya kumureba akina arimo gukina abantu nka captain wa England bari muri club imwe yego so sukuvuga ko hari abantu twahejeje abahungu nabo mwaka ushize barakinnye mwababonye twarabonye oya nuko uvuga n'ubundi kuri ranking nyine bakobwa kuri ranking abakobwa bo bazamutse hejuru bafatiraho yego ariko abandi abahungu nibo bibandagaho cyane ariko ejo bundi wabonye gana yatunyize mu myanya y'intoki harimo yo bafashijwe n'imvura cyane games nizirangire ariko gana imaze imyaka 100 game ya mbere twari Nigeria baratubwira game ya mbere balancing a start yabo TBS yari gana na Nigeria hashize imyaka 100 ubu niba turimo kubasatira kandi bo bamaze imyaka 100 bamaze imyaka 100 ukuvuga ko utegere dufite imyaka mike ya nk'itanu 10 twaturi hafi na Zimbabwe yari ya n'abantu mu karere twabanyuzeho turimo kureba ibigo biri hanze hanyuma ari kintu abantu benshi bakunda kwibaza tubona turimo tuvuga ku makipe asohoka amashuri agiye atandukanye harimo federasiyo akenshi hano mu Rwanda atandukanye tuzi ko yagiye gusohoka ibintu birihuta bikorwa vuba amarushanwa aba missing ariko kuri cricket ugasanga buri gihe turumva ikipe zasotse zagiye abantu bakibaza ese niki gikuru ko harandi ma federation twumvana niyo kwitabira amarushanwa mpuzamahanga kwaza kubasaba ubwo bushobozi ibanga ryanyu kuko hari abantu benshi bakunda kutubaza mutubwire se cricket ko twumva ngo ni y'abanyarwanda niki ariko uburyo bagenda kutaye twumva bugorana nkuko mu yandi ma federation y'ugorana kuko hari ama federation usanga babizi ko hari amarushanwa ngo bakwitabira ariko kubera ubushobozi bwabuze bitabire muri RCA iryo banga ndetse n'icyo wayishura kuko abantu benshi iyo kibazo akunda kukitubaza bati muzatoreze muri cricket icyo bakoresha kugira ngo ayo marushanwa mpuzamahanga abashe kwitabira mu gihe andi mafederasiyo yo nayo tuzi ko namaze n'igihe ahubwo aya n'abatanze no kuza usanga yaguwe n'uko amakipe yawe igihugu asohoka cricket yo ama nukuvuga ko ibintu byose ni kubiha gahunda ukabiha umwanya ukabipangira ubu ngubu umwaka utaha tuzi mu kwa kabiri Nigeria bazongera invitation izaza umwaka wagiye kurangira tuzi ko abahungu bacu bazajya mu kwa karindwi Tanzania bari munsi y'imyaka 17 munsi y'imyaka 15 abahungu n'abakobwa n'aba senior boys bazajya Uganda ni gahunda tuba tuzi ko ziza niyo bari na ministeri tujye kwegeraho ntabwo tuyitungura mu kalendari y'umwaka utaha ubu niyo turimo kugenda tuyegeranya tuyisata ku buryo mu kwa cumi na kumwe tubabwira izi nizo gahunda zacu so
buriya buri muntu wese iyo muhaye umuteguje ntabwo binagorana cyane ariko kuna babwiye ko nabo tubanye neza amaraporo tuyabaha accountability niyo buri gikeri baduhaye turabereka aho cyagiye ntabwo ari ukuvuga ko agiye mu bintu bitari ngombwa ushobora kutayabya ariko ntajye mu byo yakaba yakora ubu leta igiye kudufasha kubaka kiriya kibuga cya kabiri cya Gahanga Kigahanga ruguru tutabajye kubera ko barabibona iyo baje abantu baraza umushyango barayitabira aba ICC baraje International Cricket Council baraza bavuga ngo dukunda u Rwanda hari umutekano ibintu byose biroroshye kuza kwakira ku airport no muri COVID amashyamba yose yaje hano ariko mukireho ibivuga ingahe twe tuhahe amarushanwa yose yo muri Afrika no nandi yo hanze azana abazungu n'iki yose azana hano so turakora n'abandi bakatubona bari hanze y'u Rwanda Brazil igiye kuza Germany bagiye kuza ejo bundi igihugu bose barakibona uko kigenda kimenyekana hanze na cricket nayo igendera aho ngaho ikagenda yishyiraho babona Rwanda bakibuka ko Rwanda ari na cricket kugira biroroshye so aho abazungu hari ejo bundi hari abazungu bazaza gukina mu kwa karindwi babagabo so buri uko u Rwanda rugenda rwiyamamaza natwe turagenda kongeraho rwa ngo mubabibonye n'abandi bakaza tugenda twubakiraho ngaho reka rero dushimire cyane Stephen Musare waduhaye uyu mwanya kugira ngo adusobanurire turagushimiye cyane kandi tukwijeje ko na gahunda zose muzajya mugira muzajya mutubwira tukazitabira cyane ko muri no muri rumwe mu rwego rukorana n'itangazamakuru neza cyane cyane iry'imikino